Amazina yanjye nk'umwana wa Nyamagabe banyita Cecilia Mbendigiri. Twaje Kigali tuhakunze tubona ubuzima rubu. Ubu none turi kubona tarahacu. Mudukorere ubuvugizi kuko umugisi wacu. Wumvaga nk'ubu buzima ujya kubujya mu kavuga kuti nje mfashe nje Mbendigiri ubu ngiye kuba indaya. Nabonaga isiguruma n'abantu bagaparika mu modoka inkoko nziza nka zirya none nabuze nigufwa. Kuva tariki 17 z'ukwezi kwa 7 2021 umujyi wa Kigali n'utundi turere twashyizwe muri gahunda ya guma mu rugo. Kuri mu bice bitandukanye hakaba hatangiye gahunda yo gushyikiriza abaturage ibyo kurya gusa. Bamwe mu baturage baganiriye natwe cyane cyane abavuga ko bakora akazi ko kwicuruza abazwi ku izina ry'indaya bo bararira yo kwarika ngo bitewe n'uko leta isa nkaho yabateye umugongo. Aba twaganiriye nabo mu murenge wa Nyamirambo akaba ari mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Kuma mu rugo yo naga ibyo kurya tujya tubibona twe ngo bazi ko turinda nyine nta kintu bajya baduha babihanga abantu bazi nyine ibyo baba bakoreye mu mujyi nuko kandi urabona muri guma mu rugo nta mugabo wabona nta niki ubwo rero imibereho yaradushaririye hamwe nk'abanyamakuru mwazadukorera ubuvugizi mukadushakira imibereho. Uheruka nk'umugabo ryari? Haciyemo nk'ibyumweru bitatu. Ubwo rero biba bikaze kugira ngo uzatunge abana batatu mfite wishyuremo inzu ugire ute imitekano ni ibintu byinshi baba badusaba. Njyewe ikiza nifuza twabona muri aka kazi ni uko mwaduha amashyirahamwe tukibumbira hamwe mukaduha ikintu tugakora n'aba bana bacu bagatera imbere. Nk'ubu tuba dufite abana batiga kubera ari ab'indaya nyine nta gaciro dufite bakagomba kujya ku mashuri bakamenya ubwenge nabo ntitubaraguye umuruho. Ese nk'uyu muruho nkamwe ni mwebwe mwakagombye kutuvugira natwe tukabona ubufasha natwe tukiteza imbere tukamera nk'abandi babyeyi uburaya tukabureka tukagira n'aho tubarizwa. Ese ubona tutaba abagore bafashijwe ku buryo twaguma kuba indaya twanashaje noneho ntabwo ari byiza kujya mu ndaya twashaje nta mugabo uzongera kukureba yihumye mukureheza abana bato barimo barabyiruka nashaje nashaje ubwo nyine mugomba kutuvugira natwe tukajya mu mashyirahamwe mukaduha n'ubufasha bwiza tukagaragara mwizigame ntabwo twizigamaga dute ariko ubwo umugabo azaza guha igihumbi azaza guha igihumbi ufite abana nk'ubu njyewe mfite abana babiri mu bana babiri mfite uwa 16 mfite n'uw'imyaka 9 abo bana bose baba bari mu rugo nta kintu mfite cyo kuba ubwo wabona icyo gihumbi no kwishyura inzu y'abandi warangiza ukavuga ngo ugiye ngo kwizigama. Tubayeho nabi kuko mfite n'igisebe bankubise ejo bundi nsohotse umuntu yampamagaye kuri telefone ngiye kwihigira na 5 byo kurya barankubita nsubira mu rugo mfite abana babiri ubu ngubu nabo babayeho mu buzima bubi nta n'ubwo nyifite n'ubushobozi bwo kubagura akamambiri. Uheruka nko kuryamana n'umugabo ryari? Mperuka kuryamana n'umugabo wa nyawo kuri korona ya kabiri cyagiye bikigabanyuka ngo abantu cyagiye bagifungura intara nibwo mperuka kubona umugabo. Musaza wanjye nta kintu nakubeshya urabona hari amafaranga ubushize yatanzwe ngo byari 120,000 ngo bahaga abagore ngo muri gahunda ya guma mu rugo ayo mafaranga ajya kuza nta muntu w'umukene uciriritse banditse barabanzaga bagayahereza abantu bafite ikintu umuntu w'umukene ubundi no muri leta ntabwo abazwi ngenda kubwiza ukuri ikintu njyewe nasaba nkanjye mama w'abana babiri umubyeyi dufite arabizi ariko twaramubuze ngo tumusabe ikintu kandi ntabwo yakibura nk'umubyeyi wacu ikintu nasaba njyewe kereka mbonye umuntu wankura mu mujyi wa Kigali nkatangaga iwacu. Iwanyu ni he? Iwacu ni Nyamagabe. Naha abandi urugero ku buryo batazatekereza ngewe ibintu nahuye nabyo ni birebire cyane. Ibi biryo barimo gutanga muri iki gihe warabibonye ibyo? Ntabyo nabonye sinzi ko nzanabibona nzabibona gute se nta muntu nzi. Kimenyi Burakari ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Nyamirambo avuga ko izi ndangamirwa ngo zigomba kwegera abakuru b'imidugudu bakabashyira ku rutonde rw'abagomba guhabwa ibyo kurya. Basaba ko leta yakagombye kubatekerezaho nabo bagahabwa agaciro nk'abandi ngo dore ko muri iyi minsi igoranye cyane umugabo kumubona ari ikibazo cy'ingutu kuko ntawemerewe kuba yahagarara ku muhanda ngo abe yabasha kureshya umugabo.
Uzi korona itarabaho hano ko wasumbira ngo ibyo bintu ngo nimbivugireho ariko ubutwara kubiswe mudukorera ubuvugizi no kuri kwimana yashe menshishe BTM TV mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.